Ugomba biriya mabuja aba yivugisha. Mabuja afite amafaranga, kandi wibuke ko yatwimye itike yo kujya kwisura ababyeyi. Wowe yereke man, uyu munsi nayapangiye bike, yewe nayapangiye. Ahubwo uri tayari man? Ibintu byo kunyihinduka byawe Aya, bireke. bimwe nsanzwe menyereye. Umva, nta bintu by'imidaba. Man, uzanye ibintu by'imidabagiro none. Uvugaga cyangwa wibuke ko mabuja aje none. Wapi man, njye nanaguturumbura man, urebye nawe subizi. Ugende gake, nakujya imbere. Ase ubundi kuba wiyahura man, ubundi ubwo uri kugenda wareba. Imbere sa n'ubundi ngo nayimanye na kabara. Aho uyu munsi, Mana yanjye, abantu banyandikiye. Kanandikiraho nk'abangahe nindangiza niruhukire, ndumva naniwe. Yaryamye, yarasinziriye, wakimuwe. Urumva noneho tugiye kwikoza rero. Urumva njye ndi bumucakaze, urumva muhereza ubika, muhereza ubika. Okay. Twazaga icyo. Itike turayibona, icyo ngicyo Rusizi. Wacecetse, wakimaze. Ibi byose ni bike kandi. Karisa, ni ibiki? Nabivuze. Mabuja. Nabivuze. Nayiryamye none urashaka gukina. Oya mabuja, nari nzi kukubyutsa bwakeye, uraba uri kubireba. Kandi wari uri kumfatira agakapu. Oya, nari nari mukozeho, ndi kukubyutsa. Mana yanjye, telefone yanjye iri hehe? Telefone. Mabuja, njyewe nari mbitekereje, yewe anzanira iyi phone ngo arumure mujye kuyicagisa, njye mubaza ni Kwa bahungu ntabwo twavuga ko turi kugihinduka mwana. Ibi nabyo twamaze kubireba. Telefone twe dupanze ko tugiye kuyijyana. Stop. Karisa, urasubiye koko, urasubiye ejo bundi. Oya, ntabwo nsubiye Ejo mama. bundi twari hanze ndakubaza none Mabuja, reka mwibwire, njyewe uyu muhungu tumaze, urabizi ko umwami atugabanyije imirimo, tumaze iminsi arimo avuga ngo wamwimyaga amafaranga yo kujya gusura iwabo, ariko uvuga ngo agomba kuyiha ngo agakuramo itike. Ariko se amafaranga mbahemba ku kwezi ntabwo amuhagije. Okay. Oya bosi, bosi. Kugera wese kunyibira umugore we. Bosi, reka nze ngewe mubaze ikibazo mbere na mbere, mbere y'uko mumbaza ngo telefone iki n'iki cyose n'akarindwi. Abo rero ni abo bakozi mufite ikihe kibazo? Manzi rero. Ejo bundi twari muri kesi ndamubabarira, none yari yongeye. Mabuja, Oya. ibyo windekera muri kumwe. Mabuja, manzi rero, umuntu ufite telefone yawe, mbere yo kuvuga ngo ngewe nakwiye, manzi rero, umuntu ufite telefone yawe. Icyiza cyanjye, mabuja aranzi neza ko najya niba, ahubwo mabuja Kandi wari ndayicaye. Ugomba kwicaginga. Ubwo uramwizeye, ubwo nyine uramwizeye. Atangiye fasha. Ntamwizera se gute usanga ndyamye? Bebe, mwebwe murifuza iki? Ntabwo umushahara muhembwa ubahagije Bose ukamubwira, njyewe nanjye usanze aribyo nibazaga, kuko nari ninjiye hano ngiye gukora iki? Kuzana amazi hariya kuri robine, arangije arandembutsa, arambwira ngo buyimfashije, ngo mabuja arambwiye ngo ujye kwicaginga. None njye nkabona akomeje gukorakora mabuja, nibwo nanjye mpise mvuga nti wavuze induru gusa. Wowe bose, reka nkwereke, njyewe amakanya nkwereke ukuntu bahana ingegera, njye amakanya nkwereke ukuntu bahana ingegera kandi singiye kuguhana by'intangarugero imbere ya mabuja na Ubwo si ubwa abana mwe ko nta bantu ntabakira kuko kubera iki munkorera ayo makosa? Njye naze hano. Akuse mabuja, oya, reka manze mubite. Usigosha. Oya, sheri, bakire. Reka manze mukubite. Usigaho aha ni iwanjye sha mwiza gato.